Umugabo mwiza ni umugabo ukora inshingano zo mu rugo nyine uko prefera cyane waba atari icyamamare kubera ko twese tubaye icyamamare ntago urugo rwakubakwa neza ngo iminata ngo ibiki ngo ikuzimo ngo ibintu nk'ibyo ngo kugira mbone hiti nabireka kuko ni amahoro y'umunyabyaha n'ubundi niko navuga uzi gukukira inka oya nababeshye nababeshye ntago nigeze mbikora kuko nabaye ndi umwana kandi asanzwe ariko ibyo banzeho cyane ni nka swala ujye bari kuziho cyane swala kukivuze ati iryo banzeho cyane nigeze gukoresha muri la filime bita Matayo High School. Birashoboka cyane ko utigeze ugira amahirwe yo gukandagira mu mashuri yisumbuye icyiciro dukunze kwita high school nyamara nawe wari ufite inyota yo kumenya ibibera hano hantu ni kimwe nuko byaba bishoboka yuko ibintu byo kwiguta bikozwe naka na gato kubera yuko mu mabyiruka yawe ibingibi bitigeze biba inzozi zawe ari kuri ikiremwa muntu nk'abandi yumvikane ko nawe urakunda nibura mutsukunda rero aha ntiwanabura kubukunda kwirebera zino sinema z'urukundo hamwe abantu benshi bakunze kubafata nk'igicumbi cy'isanamitima ku bantu bagiye bananirwa gufata imyanzuro no gukemura ibibazo byabo mu bijyanye na relationship mu rwego rwo kwiremamo icyizere no gusubiza agatima impembero bakifashisha zino filme ibi byose ni ibizingiye muri Matayo High School warayirebye urayifana ye ukaba ufana n'abakinnyi babasha gukina muri ino filme ariko ntiwabuze gusigarana twa tubazo two mu gikari nka ese ubundi uriya afite umukunzi ese yaba yarabyaye ubundi se yaba ari isugi n'utundi tubazo twari two twose umufana yibaza aha ni cya gihe bari kureba imwe mu mafilime aba yarakunze umubare munini w'abakunzi ba Matayo High School bakomeje kwibaza ku mukobwa ufite uburanga buhebuje ukina muri ino filime niba uyu mukobwa yaba ari umuzungu ndetse n'ibindi bibazo bigiye bitandukanye uyu ni umukobwa ukina yitwa Swala niba turi kumwe kano kanya ukuri kose ugufite mu biganza amakuru se amakuru ni meza turagusuye urakomeye ya ndakomeye ndashima Imana amashyo ngo gira umugabo nawe gira umugore maze cyane nyifurije neza nubwo ngendana nzi ko ngiye kuzaba furere gusanze ubyutse cyangwa ahubwo musanze mvuye mu kazi mu kanya gato hari ibintu nari mvuyemo by'akazi ariko ntabwo byatinze ninde turi kumwe ivuge shange numva mwino minsi twaje gusanga gitsina gore namwe mubasha kwivuga turi muri genda ivuge amazina yanjye banyita irafasha Sandrine asanzwe ariko ibyo banzeho cyane ni nka swala ujye bari kuziho cyane swala kukivuze ati iryo banzeho cyane niryo nakoreshaga muri music kandi naryo nigeze gukoresha muri la filime bita Matayo High School muri makeya dusuye umunyamuziki dusuye umwactrice cyangwa se umukinnyi wa filime yego ya nainaniwe na ngeze mu rugo ndabaye kanwa kantu gakonje nake bigaraga kantu niko numvise bose temba shyushye warubize ntabyo nzi ndabikubwiye anyway ni umukinnyi wa filime dusuye ndetse akaba n'umunyamuziki wenda mbere yuko twakomeza turabanza tumenye umuntu turi kumwe kano kanya uretse kuba tubwiye ko akora ibyo bintu ngira ngo mwumvise imwe muri filime vuze yagaragayemo ngira ngo ni na filime zizwi kandi zikomeye mu Rwanda Matayo High School ariko se wenda mbere yuko tujya kuri iriya filime kuko uri umugore cyangwa uracyari umukobwa ndacyari umukobwa yego wenda tukivire hore muri umukobwa ufite umukunzi uri umukobwa ufite fiance uri hafi gukora ubukwe ubu ngubu navuga ko ndi single yego na mukunzi mfite yego birasa nkaho mbo kurundi ku ruhande rumwe birasa ntibitangaje cyane ni ibintu bisa nkaho bisanzwe ariko kurundi abantu bari buze kwibaza umukobwa mwiza ibyo byo byose yakenererwa n'abasore kuki nta mukunzi nuko uri plan zawe cyangwa nuko atarabona nagaruko namubuze cyangwa se iki ahubwo ni hari igihe umuntu agira amanyana akumva ko atari byo asize imbere cyane ubu ngubu nsize imbere gukora ego ibindi bizaza nyuma nkuko mbitekereza bya bintu by'uko bavuga ko ingo zino minsi ubusanga zitari stable bigatuma mugira amahitamo menshi yo kubatereka ingo nta kimwe hoya njye ntabwo ariko meze igihe nikigera
nzamushaka cyangwa se nzamubona ko inzozi zanjye ni ukugira urugo, kugira umuryango, kugira umugabo, kugira abana. So rero ni inzozi nzi zanjye nyine, urugo rwiza ndarwifuza, ariko nyine ntabwo ari nona. Ubundi suhara iyo uvuze ati urugo rwiza, ibyo aribyo byose, urugo rwiza ni urugo rurimo umugabo mwiza, gukora responsibility nk'umugabo. Umugabo mwiza kuri suhara ni ugukanukanya, wenda ntaraza, ariko se w'indoto zawe ntuba umaze gute kuri suhara? Umugabo mwiza ni umugabo ukora inshingano zo mu rugo nyine, ubaha umugore we n'ibindi byiza, usenga, nawe urabizi. Undi muntu wenda byaba byiza turi muri kariyeri imwe, ntazakenera kuvuga ngo wenda ngiye gukina filime mbuze, ariko nawe ntibyakuraho ko ndamutse mbonye n'undi muntu udakora nk'ibyo ngibyo ari kubinyemerera kubona nakina filime, nakomeza inzozi zanjye nta kibazo. Simply aho guhitamo umugabo utari icyamamare cyangwa se amahitamo yabibaye ngombwa ngo ajye ahantu habiri baguhayeho kujya hari ku muntu w'icyamamare n'utari icyamamare, icyamamare niyo yaba choice. I don't know, ariko prefer cyane waba atari icyamamare, kubera ko twese tubaye icyamamare ntabwo urugo rwakubakwa neza, bitewe n'uko twese twajya tugenda ugasanga wenda abana ntabwo babona umwanya uhagije, buri wese yagiye n'urugero, nimba tuvuge yagiye mu ki, ntabwo byaba bigaragara neza. Ariko nanone bibaye byaba ari sawa, ariko sinzi ukuntu nabisobanura. Iyo umuntu akubwiye kuri mwiza, reagisiyo uhita ugira ukimureba mu gihuza amaso ni iyi ihita ubwira? Ndishima nkamubwira merci, ariko biterwa wenda n'uwo ari wabikubwiye, ari ushobora kubikubwira kubera uburyarya cyangwa se hari ikindi kintu agamije. Ariko hari n'umuntu ubikubwira ukabona ko nta kindi kintu yari agamije nyine ukabyishimira, cyane cyane ngiyeyo mbonye ari nk'umuntu w'umumama cyangwa se umuntu w'umukobwa cyangwa umuntu ukuze abikubwiye, nta nyungu afite kuba yakubwira nk'icyo kintu, nibyo binshimisha just kurusha abandi. Bitandukanye na wa mujya muza kuvuga ati shase wari ufite amaguru meza cyangwa biratandukanye, kuko mba numva hashobora kuba arimo kubeshya, ariko nk'umuntu w'umumama use yabameshya nta nyungu abakurikiye muri make abakurikiye. None mujya mukibwira ati useka neza, ufite amenyo meza, ufite amaboko meza, uhita wumva ati shase ndimwe mta numva ari zanjuga nyine. Kuko umubiri wawe ari kuva ku musatsi kugera ku nzara, ni igice cy'umubiri ureba ukavuga ati wow, I like this. No gukora amasuku wenda ushobora kuba ugitinda kuti ikintu cya mbere nkunda ni umusatsi wanjye, kukurusha ibindi byose. Umusatsi ni natirensi? Hari aho waba ufite amaraso afite aho ahuriye wenda n'abazungu cyangwa uri umunyarwanda? Ndi umunyarwanda, uretse ko ni ibintu bya kure byo wenda kuri papa wenda wari uvanze, ariko ni umunyarwanda kuko yari umunyarwanda nyine avanze n'undi muntu umwe, mama ni umunyarwanda kazi wuzuye. Ntabwo ndi umuzungu nk'uko babivuga, ndi umunyarwanda. Iyo wagize umuntu kwita umuzungu se ari ubwo ujya uba wumvaye jene cyangwa se ukumva birakuderanje, ufite kuki wanyita umuzungu n'umunyarwanda, wenda bibaye ngombwa? Nta kintu bintwara, ariko nanone ni nk'aba ari kugukuramo, navuga mu bwenegihugu bwawe se. Ariko na uruhande runini nta kintu bintwara. Bibaye ngombwa ko utwara inda mu buryo twebwe tutazi cyangwa se nawe utigeze expectinga cyangwa uteganya, wetewe n'umuntu udakunda, birumvikana hari amahitamo abiri, mu ino minsi biranemeye kuko uba wakuramo inda wasamye utabishaka, wowe amahitamo yawe nka Suhara ni ayahe? Wayikuramo uwo mwana w'uwo mugabo utifuza, utazi n'uburyo wamuteye, wamubyara, wabigenza gute? Tubwire. Ntabwo ariko mbitekereza, kubera ko ntekereza ko bitambaho, kuko ntabwo naryamana n'umuntu nakunze. Ufata ku ngufu, ujya ubyumva cyangwa urabizi? Ndabyumva, byajyaga binabaho mbere, ariko ubu ngubu umutekano dufite sintekereza ko wenda bikiriho cyane. Ufata ku ngufu ntibiriho cyane, ariko biracyabaho. Ntabwo ari byo tukwifurije, ariko twibaze bikubayeho. Just imagine. Sinzi ukuntu icyo kibazo kirenze ubushobozi wenda ubwenge bwanjye, kubera ko kubyara umwana nanone utateguye cyangwa utateganyije
Ya hari ingaruka bikugiraho hagati y'urukundo rwawe n'umwana wawe ukuntu mubana mujya mubona ngo umwana ngo yishe nyina ngo nyina yishe gutya ngo se ibintu nk'ibyo akenshi ari igihe biba byaratewe muri ubwo buryo ugasanga umwana yavutse yego sinze ko ibibaho byose ari zo ntandaro yo gutyo ariko akenshi umwana wavutse wenda utazi se nka kwa kundi nyine wumva ngo umuntu yafashwe ku ngufu urukundo rw'umwana n'umubyeyi biba bigoranye gusa ngiye namubyara kuko umwana n'umugisha kandi nimba byawe ngombwa ku mwana umusama imana ifite inzira yabishishamo kugira namurere kuva watangira kano kazi ubundi n'imyaka ingahe ubimazemo imyaka ibiri igiye kuzura imyaka ibiri ndatekereza igiye kuzura ego imyaka ibiri umaze kugaragara muri filime zingahe maze kugaragara navuga ko ari zingahe hari itarasohotse akaba ni yagiye hanze ni Matayo High School hano hanga hari umukobwa uharawe akundwa n'abasore babiri umwe afite side iri dark cyakiri ikintu mwarimu cyose arimo aravuga amakosa sa so iminsi mike usimwe cyaya gusimwe byose birahinduka stanje kumwe ngenda cumbagira Matayo High School urugendo ruracyakomeza hashize imyaka itari myinshi cyane izina Siriya Queen mu Rwanda risa nkaho ritangiye kwamamara ndetse byagiye binavugwa yuko aba bamikazi babasha gukora bino bintu bigoye kubona uri mu buzima buri hasi cyangwa se wawundi uri mu buzima buciriritse banakomeza kuvuga yuko umubare munini w'abakobwa bibonye ubwiza ariko kandi nanone by'umwihariko bakaba bituriye muri uno murwa mukuru wa Kigali amahitamo yaba benshi abohereza muri kano kazi ko gusireyinga uyu mukobwa nawe nitwari gutandukana tutamubajije uko yumva ibi bintu ndetse niba nawe yaba yumva ari Siriya Queen mumva mutima ze zose ngo kuko nawe yahisa dusubiza nabo nzi nabo numva Aisha buretse kubumva nyine ngo iryo jambo nyine kuryumva gusa ariko nago bazi iyo twumva ibintu ushobora kumva nk'umuntu nk'ikivejuru ukubwaho ugahita ukuruka avuga ati wena n'umuntu uba waje ameze gutya na gutya uwo yumvise Siriya Queen zumva ameze bate njye mu byumviro byanjye nzi ko wenda nk'abo bana bari abantu bitewe n'ukuntu abantu bo hanze babikoreshaga cyane ngo babaga ari nk'abakobwa bakunda kuba basa neza bagaragara neza bagendana n'ibihe biriho icyo gihe nyine bagendana n'igihe ni muri make ndumushaka n'ubwo bidane nk'abakobwa bo basirimo ahari ni muri urwo rwego hari umuntu wari wakwita Siriya nta muntu urabinyita hagize ubikwita Swara honestly ntacyo bitwaye wumva wabyagira wakumva ko kututse wowe angle wabifata gute ya hano mu Rwanda bitewe n'ukuntu wenda byahinduye isura akumva ko ngo Siriya Queen ari indaya ngo ari ibiki n'ibiki ya ushobora kuba wababara ariko kuri njyewe nanone kubera bitewe n'ukuntu abantu babyisize mutwe ko ari abakobwa baba badafite imico myiza of course nababara umuntu akwise Siriya wababara yego so anyway kubera nyine hano mu Rwanda nyine tubabifashe nk'ikindi kintu cyahatari kirenze So ara mahanga yakure wagiyemo na yahe igihugu cyakure wagiyemo ko baba niba tari baka Suede Suede ni muri Europe I think uri indege muri make ego nibwo bwa mbere nari nyuriye njya Suede wari wahura n'umuhungu utazo hafu utazi na wajya ukamureba so ara ukumvura mukunze honestly wenda twaburiye muri urwo rugendo si cyangwa hahandi hose umuzi ntuzavuye nuseko ariko ukamuri ubwe cyo kuvuga ati that guy he is cool ya byambaye ni hari hehe hari nari ngiye muri Bamako ya mbona just umuntu bitewe n'ukuntu twaganiraga of course ndabona nyine afite imico wari ukuntu ubonana n'umuntu bwa mbere ugahita ubona ko ari umuntu mwiza bitewe n'ukuntu muri kuganira ibitekerezo bye yakumvura mukunze
mu gutandukana nawe rero ibyo byose ariko yari yagukuriye ubona ari fresh mu gutandukana nawe ibyo byose ari ko bishoboka ko mutazongera guhura mwatsaka nimero wasigaye utekereza ati kuki nta mwatsaka nimero kuko ngiye impamvu bikubaje nuko nzi ko bijye biba abantu benshi ati nacitswe sinaka kanimero uwo cyo giye bitwe nago nabigize ibintu byataye kuko nago sinzi ukuntu ngiye muri kamere yanjye meze abantu baratandukanye nago na ita mbona umuntu bwa mbere ngo mpite mvuga ngo reka mwake nimeye kino kino ya kandi umuco y'iwacu nanubwo nago yagaze bimwe by'abakobwa bo mu Rwanda of course ushaka kumuri wenda ukanamo mwenyurira yego ukanamusoma ukamusoma ibyo nago birimo nago nabivuze so nago urasoma umusore bigutuma oya nago ndamusoma binunguye kwa kundi ngo soma umuntu ari ukunda nabipanze nka boyfriend wanjye yego nawe uragusoma ngo umva umuntu aragusomye gusa ari wabipanze nabi tuta hari ukuntu abantu baba bari mu birori ngenge mbibona wende niyo mpamvu nawe nkakubajije kujya kubona bitewe na celebration abantu bari muri bari hot bari ku baselebra kujya kumva ku muntu cyetse wenda ari umwaka akunda umuntu ashaka kuza akagusoma ku itama iki wenda mugiye gusuzanya nyine bisanzwe ari ku bindi bintu wenda wenda nko ku munwa ntago birambaho umuntu utanzi ngo azo nsome ku munwa ntago bibaho kumenya yagize umusore ukinjira ukibona yahura na kaga we yanaga kuvuga ngo yabona kaga ariko just umuntu uyu ntago wakifata ngo ugende usome umuntu ku munwa mutaye munsi nayo ntago bibaho iyo uvuye mu kazi kawe ka buri munsi mu rugo niki kintu cya mbere ukinjira mu rugo ubanza gukora ndabanza nkoga then nangiza ngari yakwenda hari cyo kurya cyabonetse cyakitabonetse ngo nakikorera uzi guteka yego ibyo uzi guteka kurusha ibindi ya nzi guteka ibiryo nyine navuga ngo biri byoroheje cyane wenda umuntu abateka buri munsi example nk'ubugari umureti nyine ibintu nyine umuntu dukunda kurya bya buri munsi imvange ya nago teki ibintu byose cyetse wenda umuntu wabyigiye ariko nawe arababyigiye nago wababizi kuko hari nko indyo nyinshi zitandukanye rero nta muntu wavuga ngo azi guteka indyo zose ukomeje wari ugikomeza rero nari nasaye no guca mu ijambo utuntu ukora ukiva ku kazi wari ugikomeza nyuma yo kureba ibyo kurya ego mara kurya narangiza kurya nkaruhukaho gatoya cyangwa bandeba muvi byarangira nkira ko wenda nkakora amasuku mu gihe wenda umukoropa nyine wenda dadari nkabyikorera imirimo yo mu rugo nyine isanzwe ushobora kureba akavuga ati umukobwa mwiza kurya suharwa ntutubeshye igihe ufata iturusha irimo y'amazi uza kwa kundi ugapfukamwa ego cyane no sende waba nkorera akazi mu gihe naga igihe cyose ntabwo umuntu ahora na navuga wenda umukozi cyangwa se undi muntu ugufasha imirimo ntabwo amuhorana rero umuntu ungana nkanjye byanga byakunda abazi gukora imirimo yose yo mu rugo kuko ntabwo twavutse nyine ku murongo yabikorwa ku bantu bibazaga rero niba suhara ari umuzungu hari utuntu twinshi two mu Rwanda bari buze kwibaza uzi ikinyarwanda ni umunyarwanda nako nabizi wavukiye navukiye I Kigali ariko ntabwo ariho nabaye nabaye mu karere ka Ngoma Iburasirazuba ego ako nago nabaye igihe kinini nizeyo nka primary then njya muri secondary kuva nava secondary nibwo nase nabaga kwa mukecuru bya mama niko navuga wenda tutabitinze suba uzi gukukira inka oya nababeshye nababeshye nago negeze mbikora kuko nabaye ndi umwana kandi mu rugo hari abantu benshi babikora uyangane ndashaka ko tunyerekera ku kantu k'umuco w'ubukeye ikintu igikoresho bita icyansi cyansi ndakizi icyo kimeze gite ni igikoresho babikamo amata kuyabuganizamo gucunda byo urabizi ndabizi ariko sinzi nimba nabanyibyibuka ariko nari mbizi noneho mu bikoresho gakondo uzi kuboha umuce kumu
ubundi sura wuzo umushanja ya nago muzi nago z'umushanja nakaye karimo ka gikobwa wawuzi mu haro turimo twakera kuboho twibo kuboho itwe utuseke n'utundi nkutwo kuboha ibirago nanaka mu byuka muzima shana turiya tujibuna nakani ni nacyo kero na natsindwaga ndi premier ugasanga abandi bajyanye utundi nyine baboshye neza ugasanga ebana nk'utuntu naboshye turasekeje nago nari mbizi pe nambishye yes ubuze gusakuza hari gusakuza bimwe na bimwe nsi gusakuza soma kundeba ndago chich ubundi ni imyenge y'inzu ubwira ko uruki sakusaka soma ubise urushyira urumira urikumbaza ibikomeye anyway sawa ubwo ni nakare kanyuzemo nyine kugira twisakurizemo buke bukeya turi no kugenda tusatira umusozo ariko umuntu turi kumwe n'umuntu nyine ukina sinema ni n'umuhanzi wenda uretse kuno munsi twashatse kwibanda kubijyanye na sinema cyane ikintu nasohoreza wenda nkubaza ibyo ari byo byose kumenyekana ngira ngo wenda wamenyekanye byifuza cyangwa utabyifuza bitewe n'uko bikunda ibintu ibyo ntiturabitindaho ariko kuva wamenyekana ni irihe kosa wakoze ukavuga ati ngiyewe suwara ibi bimbayeho iyo nazo kumenyekana niba bimbayeho hari ama interview mwari najyaga nanga ugasanga wenda mvuze nk'ibintu nyine nuri kugira ngo mbone hit ubu nicuza ariko nawe ntabwo nabyicuza cyane kubera ko ni inzira umuntu wese acamo kugira ngo abone hit biravuna cyane ariko ya bira byose umuntu abagomba kubicamo kugira ngo n'ikindi gihe atazakora rya kosa cyangwa se n'umwana nzabyara cyane na bagenzi banjye banyigireho ego na icyo ni kibazo wahuriyemo nacyo none tugiye kureba ikiza kuva kuba wabona just your fame cyangwa se wamenyekana ariko abandi mbivuge mu kintu ngo byumvikane neza kuva wamenyekana ntake yavuze ati uyu ni umusaruro uko maze kumenyekana hari uburyo wenda bw'amafaranga nagiye mbona hakaba hari n'uburyo wenda ngenda namamariza nk'abantu utuntu nk'utwo ngutwo twenda tunyinjiriza n'ibintu navuga byabaye byiza kuri njyewe nibyo nashakaga wenda naba naragezeho ego ariko se wumva umugabo yagukorera rikaba ryatuma umuca inyuma ntabwo namuca inyuma namusaba divorce bibaye ngombwa nkikomereza nta mpamvu yo kujya guserera nawe kugira ibiki ngo bitume namuca inyuma kubera iki se namuca inyuma nyandi uzasanga bahora barwana bagira ibiki nta mahoro bafite ariko nimba ibintu byanze urarekura turashoje ariko ubwo kugira ngo binagende neza cyane hari abantu batabonye suwara cyangwa se batamubonye kuri byinshi bitandukanye nubwo murakomeza kugenda mureba uko abayeho mu rugo kuko niho twamusuye ariko kubifuza gukomeza gukurikira kuri filimi ukina ese zicahehe niba wibuka n'ama episode mugezeho ariko sindi busoze ntakubajije ubwo wari uri gukina muri Matayo High School umukinnyi wagushimishije muri bari banyeshuri mukina na ntibaze kugira ishyari honest ngiye ngo ni ibintu biciye mu mucyo kuko buriya nta ibyo ari byose umuntu rengo abamo impakozi ni nde mukinye mwaktingana ukumva ni perfect cyase se ni ni sarwa uri abarani matrice wanje ndamukunda birenze ukamisha buri muntu ya ndamukunda nago wabyumva kubera ko azi gukina birenze uko abantu babitekereza iyo turi kumwe rero twahuye biranyoyera cyane ku buryo mba numva twahora dukinana ni wa muntu nyine sinzi ariko bona barabiza azi gukina nyine yo ya n'umuntu uyu umuntu azi gukina nawe ugerageza ahita gufasha bikoroha azi gukina so akunda ubwamamare njyewe cyane so bibaye ngombwa bakakwereka inzira mbi itari bukwice pe ariko kabuzi neza kugiye guhita wamamara impamvu wenda nkubaje iki kibazo reka ndabanza nkwisegureho hari abantu tuzi ko bamamaye ku isi ndaguha urugero nka Kim Kardashian ubwamamare bwe bwakomotse ku kuba hari video yagaragaye nyine sextape ijya hanze kuva icyo gihe aratangira aramenyekana ni nk'urugero nari ngo yasinkubwiye ngo wenda niyo nzira nifuza ko watubwira ati byacamo ahubwo bibaye ngombwa kubona inzira mbi ariko itari bukwice ubizi ko inzira mbi uri wicemo fame ikaza ukamenyekana so wabihagarika cyangwa wabikora ukimenya yeah
na gonje na kora ichinu chivu kujirango bono gama maribganji kuko kumenyekana ku kintu kibi nago ari ibintu byiza nje nishimira nago njya mbyishimira kuko bibaye ko bibaho njya mbyumva ariko bibaye ngombwa ko wenda kwa kundi njya numva ibintu byinshi ngo iminata ngibikinge kuzimo ngibintu nkibyo ngo kugira mbone hiti nabireka kuko na mahoro y'umunyabya nubundi niko navuga ikintu nzagicisha mu mucyo wenda nibyo nagiye nko wenda nk'ayo ma interview n'iki wenda nkaba nasubiza mu buryo butari bwiza ngo kugira ngo nde mbone hiti ingaruka zabyo nabibonye rero ni ibintu mbizi ni ibintu nzi neza nago nzongera no gukora iryo kosa. Perfect. Turashoje bwo ni cya kinini nyina nifuzaga ko dusoreza uraza kutubwira aho abagukurikira se ibyo filime zawe zicahe abashaka kukureba Swala nyirize nabarebe ibyo uko akina ni hega. Murakoze ahantu abakunzi banjye wenda bashaka kundebera ni kuri Instagram nkoresha Amswara ndetse no kuri Snapchat na YouTube channel ni Reponse Swala ugahitubona indirimbo zanjye ugasubscribinga ugakora like na commentary. Murakoze cyane. Zira filime zo rero zica filime zica kuri Kisi tu ushobora kuzikurikirana ku wa gatatu saa yine yatambutse ikongera guca ku cyumweru saa moya n'igice ukayireba kuri Lady Bridget niho zose ziri guhera kuri season 1 kugera kuri season 2. Ego sora reka tugushimire ari abantu bari ndabizi bari bumbaze ngo ko mutatwakiye akanimero ugakanimero ko bazaca mu gikara bazagacaka nkabapasa ariko nibiza guca muri procedure ndaza kubabwira. Anyway wakoze cyane twashye. Mwakoze cyane ndashimira n'abakunzi banjye bakomeje kunyakira neza niko nabivuga bakomeje kunshyigikira mu buryo bw'amasengesho gukora subscribe ya kunyereka urukundo ndabashimira byimaze Imana ibamere umugisha. Reka twigendere. Murakoze cyane namwe. Mwakoze kubana natwe. Reka dusubire ubutaha. Njye wumvaga na Rirugamba. Imana ibarinde kandi bishimire.